amaso ya gisora ryoha kubi uri kurgisi nkuri kuyihima tuza nayiye kwishyuye guhera rimwe ntizi kubembereza sinkababyeyi bacu uracya ryoshye mu kageto kibihumbi jana wenda nandarengaho atonke niho ufotorera abakobwa izo foto zabubitse nanjye mbitsi y'ubuzashaka urasiganwa n'ikirere nk'umusazi umaze gukura ariko nushaka kwemera niga uracya shaka kurya abana muri photoshoot za ka free zone musore wanjye menya Kigali inahaba ry'amafaranga ntibahinga nahibyo kuba umutsaperi bisigira urugiruko dore washesha kanguhe wageze I Kigali nibyo warasirimutse uracya mu gitondo umenya WhatsApp ejo bundu ba admin umutwe urabyimba wumva ufashe igihugu ngiyo ya mihuro buri weekend urashaka ishema ni nawe witaga menshi kandi mobile money y'iwanyu ntukina yibuka konseye wacusha yazonza abana na ba nyina dore yigize ruharwa Marashaki foto, marashaki kuzo Marashaka kwa mama rakurenda Donald Trump Hipa samurefu Hawa ya tuta gansozi Mufuka we urarangaye Marashaki foto Baba hungu budutisi Baziko bafashe Kigali Zikuresha reshya inkumi nibyo mubaseke ntacyo mupfana sha ubu nkwera ikigare da naho we anwari uko agaragiwe niga ushaka kurya ifaranga rye zana n'abakobwa arakana kredi nabazi imwe tumaranye imyaka myinshi muturi ikibazo cy'inoti imwe akumvisha uburyo ntakomeze mujye mu kabari utunga urwe yishyuye he bamwe bihakanye naho bakomoka abandi biyita kavukire ni nka wa muhungu w'ikarangazi wiswe w'igikondo umwana wa sejemu yamenyanye n'abana b'ingagari bamugira umusirima amenya WhatsApp uracya mu gitondo aba admin umutwe urabyimba yumva afashe igihugu niyo ya mihuro buri weekend arashaka ishema ni nawe witanga menshi murumuna waho yiga nta n'igihumba aheruka kumwoherereza yazonza abana na ba nyina dore yigize ruharwa Marashaki foto, marashaki kuzo Marashaka kwa mama rakurenda Donald Trump Hipa samurefu Hawa ya tuta gansozi Mufuka we urarangaye Marashaki foto High five mzee Mr. Kagame Dani Dani Vum Heavy Dex on the beat Touch music Manika twese dukunda ifoto